reka nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri radiyo ijwi ry'Amerika ni ku 104.3 FM. Ibihe byiza mu mwahisemo gutega amatwi radiyo ijwi ry'Amerika VOA yumvikanira ku murongo w'104.3 FM mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Ni umwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukakigezwaho n'umuryango Ejo Yufeko ukorera i Kigali mu Rwanda. Ejo Yufeko akaba ari umuryango wifashisha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Muri studio Ndishimwe Honore mugiye kubana muri iki kiganiro ejo cya none. Nkuko muza kubumva, ikiganiro kiragirwamo uruhare na Habiyambere Thomas wo mu karere ka Gicumbi ufite imyaka 19 ntarandikwa Mw'Irangamimerere. Araza gukomoza ku ngaruka ahura nazo bitewe no kutandikwa Mw'Irangamimerere. Tugiye kugaruka ku burenganzira umwana afite mu kwandikishwa Mw'Irangamimerere mu kiganiro kiragaruka ku burenganzira bwa muntu tubagezaho buri kwezi. Muraza kumva bimwe mu bitekerezo by'abaturage kuri iyi ngingo. Baradufasha kumva zimwe mu mpamvu babona zitera iki kibazo n'icyo bifuza ko cyashyirwamo imbaraga na leta mu guhangana nacyo. Ufite ibitekerezo, inyunganizi cyangwa zimwe mu ngero z'abahuye n'ibibazo nk'ibi, utwandikira ubutumwa bugufi kuri telefoni ngendanwa 072 80 28 232 cyangwa se kuri nimero yacu ya WhatsApp ariyo 078 75 81 411. Ushobora kandi no kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram ndetse na Twitter, aho ujya ahashakishirizwa ukandika ijambo Ejo Yufeko maze ukadusigira igitekerezo cyawe. Turaza kugira umwanya wo kubisoma. Reka nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri radiyo ijwi ry'Amerika ni ku 104.3 FM. Minisiteri y'Ubuzima igaragaza ko umubare w'abangavu babyara imburagihe wavuye ku bana 17,337 mu mwaka wa 2017 ugera ku bana 19,832 mu mwaka wa 2018. Abana bagiye bavuka muri ubu buryo bamwe bimwe uburenganzira bwabo bwo kwandikwa Mw'Irangamimerere, ku buryo kugeza amaginga ya hari abadashyirwa mu igenamigambi, dore ko bishingira ku mibare y'abanditswe Mw'Irangamimerere, ku buryo iki cyiciro kidafite aho kibarizwa. Itegeko rigenga abantu n'umuryango nimero 32/2016 ryo kuwa 28/2016 rivuga ko umwana wese agomba kwandikishwa mu minsi itarenze 30 avutse. Nyamara usanga bamwe mu bana bavuka ku bakobwa babyariye iwabo bakura batanditse mu bitabo by'irangamimerere, kuko usanga abasore cyangwa abagabo bateye inda abo bakobwa banga kwemera abo bana, bityo bakananga kubiyandikishaho. Nyamara umwana afite ubwo burenganzira, bityo bigatuma akura atazwi, adafite inkomoko mu buryo buzwi. Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo ya 19 havugwamo kandi ko umwana afite uburenganzira bwo kurengerwa, nyamara ugasanga hari aho byirengagizwa, nk'aho umwana akura atanditswe Mw'Irangamimerere. Havugwamo ko umwana wese afite uburenganzira bwo kurengerwa ku buryo bwihariye n'umuryango we, abandi banyarwanda na leta, bitewe n'ikigero n'imibere harimo, nk'uko biteganywa n'amategeko y'u Rwanda ndetse n'amategeko mpuzamahanga. Itegeko rigenga abantu n'umuryango nimero 32/2016 ryo kuwa 28/2016 rivuga ko umwana wese agomba kwandikishwa mu minsi itarenze 30 avutse. Mbere y'uko twinjira mu kiganiro nyirizina, Christella komera cyane, ikaze mu kiganiro ejo utugeze ibitekerezo byatanzwe kuri izi mbuga umaze gukusanya. Mugenzi wanjye arakoze kuma ikaze. Rero bakunzi b'ikiganiro mudukurikiye, hari ubutumwa tumaze kwakira kuri insanganyamatsiko igaruka ku burenganzira bw'umwana mu kwandikishwa Mw'Irangamimerere, aho turi kwibaza tutese mubona biterwa n'iki kuba bamwe mu basore cyangwa abagabo batitabira kwandikisha abana Mw'Irangamimerere. Ubu butumwa turi kugakira binyuze kuri nimero WhatsApp y'ikiganiro ejo ariyo 078 Kwihuse Evoduri Kicukiro aragira ati gituma umugabo cyangwa umusore atiyandikishaho umwana Mw'Irangamimerere no kugira ngo atazabazwa indezo. Ati ikindi nk'umugabo wubatse aba yanga ko umudamu we yabimenya bikaba byabanabasenyera urugo.
Dukomeza, Hakizimana Ezekiel uherereye mu karere ka Nyamasheke avuga ko igitera abagabo cyangwa abasore kutandikisha abana ari uko baba batizeye abo babyaranye, kuko hari benshi bamenya ko bari kurera abo batabyaye bitinze, kuko abakobwa bamwe baba barabonye ko babafitiye ubushobozi bityo bakabitirira abana. Naho Tuyizere Seti waragira ati bamwe mu bagabo cyangwa abasore impamvu batitabira kwandikisha abana ni ubujiji no kudasobanukirwa amategeko. Gasasira Theogene uri i Kigali yagize ati icyo mbona cyatuma umugabo cyangwa umusore yakwinangira kwiyandikishaho umwana mu irangamimerere n'uburwayi, kuko nta mpamvu yatuma umwana yamburwa uburenganzira bwe. Ubutumwa tumaze kwakira bwa rubu, ariko nawe udukurikiye muri aka kanya waduha igitekerezo cyawe kuri iyi ngingo ya none, turakomeza tubwakire. Honore wasubirana ijambo ugakomeza n'ikiganiro. Ese ubundi Christelle, reka nkubaze, mubona kutandikisha umwana bishingira ku iki muri rusange? Kutandikisha umwana haba ku mugabo cyangwa umusore, navuga ko icyambere ni imyumvire no kudasobanukirwa, kuko nko mu bitekerezo twakiriye bamwe baravuga ati ni ubujiji ndetse no gutinya inshingano, kandi buriya bagomba kumenya ko mu gihe umwana umubujije uburenganzira bwe hari ibintu baba batazi. Niba umwana atanditse, kuzabona bya byangombwa atangira kubona yujuje imyaka y'ubukuru, yaba indangamuntu, amatesitasiyo runaka akenera mu buzima bwe, icyo ni ikintu bagomba gusobanukirwa, kurenza uko yatinya ngo bazanyaka indezo cyangwa umwana si uwanjye. Kandi none kuvuga ngo umwana si uwe ntiyamwiyandikishaho, hari inzira zihari. ADN barayipima akaba yamenya ati umwana ni uwanjye si uwanjye, kandi byaranoroshye hano mu Rwanda birakorwa. Rero numva ko ari buri nshingano za buri mubyeyi w'umugabo kwandikisha umwana we. Habwirwa benshi hakumva bene iyo mwumvishe ko hari n'icyo itegeko ribivugaho. Yego, ndagushimiye cyane. Nawe urakoze. Ni ku 104.3 FM mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Turi mu kiganiro ejo. Icya none turi kurebera hamwe uburenganzira bw'umwana bwo kwandikishwa mu irangamimerere. Aho bidakorwa bigira ngaruka ki? Itegeko riteganya iki? Hakorwa iki ngo izi nzitizi zikigaragaramo zikurweho, abana babona uburenganzira bwabo ku bwenegihugu no gushyirwa mu igenamigambi? Ese ubundi ni iki gitera bamwe mu basore cyangwa se abagabo kutagira uruhare mu kwandikisha abana mu irangamimerere? Abaturage batandukanye biganjemo abo mu mujyi wa Gicumbi ndetse n'uwa Kigali baganiriye na mugenzi wacu Marie Claire Singizwe, bavuga ko impamvu zishobora gutuma umugabo cyangwa umusore atiyandikishaho umwana ari nyinshi, ariko bagahuriza ku ngingo yo gukora imibonano mpuzabitsina itatekerejweho neza. Tubumve. Aba ari uko bababyeyi batabiteganyije mu by'ukuri, baba bagiye gukora igikorwa cyo kwishimisha hanyuma bakagira agasida yo kubyara, ariko ntabwo baba babitekereje. Niyo mpamvu ubona kwandikisha abana bigorana, kumva nta byumva. Ndetse abagabo inshuro nyinshi baba badashaka yuko abagore babakeka yuko babaca inyuma, rero akanga kwiyandikishaho umwana akabona niyo yaba afite ibimenyetso byerekana ko ari we wamubyaye. Impamvu mbona nyine abagabo badakunda kwiyandikisha ku bana ni uko akenshi bakunda gukora wenda imibonano batabiteguye. Impamvu ya mbere ni uko abenshi cyane bakunda kubyara bari mu magi wabo, ugasanga yaba umusore cyangwa n'uwo mukobwa bombi muri bo nta n'umwe afite ubushobozi ku buryo umusore yakiyandikishaho umwana. Kandi ikindi, iyo umuntu yanabyariye mu rugo akiri umusore, hariho n'igihe n'imiryango ye babo w'umukobwa ibimukurikirana. Impamvu ibitera, cya mbere baba bakoze ikosa ryo gukora imibonano idateguye. Noneho icya kabiri, hari igihe bavuga ati nindamuka mbyemeye bashobora kumvukiramo wenda no kuba bamfunga, akanga kwemera wa mwana agahita yongera ikibazo. Nyine nuko abasore benshi muri iki gihe batinya inshingano nini, usanga ari ugutinya inshingano z'uko bamuha inshingano zo kurera uwo mwana. Ndumva ari iki ikintu kibitera. Iyo ari umusore agatera umukobwa wanjye inda, aba yanga akamuserereza ngo undi mukobwa atamwanga. Biranababaza cyane kuko umwana abura se kandi amufite anamurora, ariko yaramwanze kugira ngo adaseba. Reka ko akenshi na kenshi ari uko umuntu atizeye neza nimba umwana ari bitewe n'imico y'iki gihe, cyane yuko wenda mwahuye gutyo rimwe bikarangira. Urakoze cyane Marie Claire, nabo mwaganiye ku cyo batekereza ku mpamvu ihatse izindi mu gutuma bamwe mu bagabo n'abasore bihunza uruhare rwabo mu kwandikisha abana babakomotseho. Gusa tutarakurekura, reka twumve n'icyo abo baturage bo mu karere ka Gicumbi na Kigali bavuga ku cyo babona nk'umuti w'iki kibazo.
mbona ikintu cya mbere cyakemura ibyo bintu ni uko leta ariyo yaba nyambere mu gufata umwanzuro ikajya yemeza yuko nimba umusore yateye umukobwa inda bikaba ngombwa ko umusore akurikirana umwana ariko na leta idakurikiranye umusore. Mbona uruhare runini rwagirwa na leta kuri icyo kintu. Uko byakemuka habamo kumvikana hagati yabo nk'uko bumvikanye bagiye kuryamana bakumvikana ko bagomba no kumwiyandikishaho aho kugira umwana ajye kwandagara hanze. Iki kibazo rero uburyo cyakemuka byasaba ubukangurambaga bwinshi ku rubyiruko cyane cyane ku basore kugira ngo babumvishe ibyiza byo kuba wamwemera ukamwakira ko atari inshingano zikomeye cyangwa se atari ibibazo ugiye kwiterereza ahubwo biba ari ibyo ugiye gukemura byoroshye kandi mu buzima bisanzwe. Njye ntekereza yuko leta yashyiraho ingamba zo gukaza ibihano ku basore cyangwa ku bagabo bateye inda bakanga no kwiyandikishaho abana, kuko ubundi bitabaye ibyo abana baraharenganira bakabura uburenganzira bwabo, basaba kubona ibyangombwa birabarushya, abana bakagira ipfunwe ntibamenye base, usanga ari ingorane. Rero leta nikaza ingamba mu gushyiraho ibihano. Wa mukobwa akwiye guhagarara ku maguru abiri akavugisha ukuri wa musore wamuteye yanda, wa musore agafatwa agahanwa kuko aba abujije umukobwa uburenganzira bwe nawe umwana abyaye akamubuza uburenganzira. Ni ukuvuga ngo biriya bintu byo gupima deni nibagerageze bitugera ku masantere de sante. nuko Marie Claire isingizwe mugenzi wacu, mwumvisha impamvu n'ibyifuzo by'aba baturage bitangwa. Ni Ikiganiro Ejo, nge Ndishimwe Honore. Turi kugaruka ku burenganzira bw'umwana bwo kwandikishwa Mw'Irangamimerere, mu kurebera hamwe ingaruka zigira ku bana batanditswe mu bitabo by'irangamimerere. Mu Kiganiro Ejo dufite umwana witwa Habiyambere Thomas utuye mu kagari ka Musenyi mu murenge wa Mutete mu karere ka Gicumbi. Aravuga ko akomeje kugerwaho n'ingaruka zo kuba atanditswe mu bitabo by'irangamimerere. Habiyambere afite imyaka 19, avuga ko nta ndangamuntu agira, ubwisungane mu kwivuza biturutse ku kuba nta hantu na hamwe yanditswe mu bitabo bya leta. Ni ubuzima yasangije mugenzi wacu Nkurunziza Pacifique. Nitwa Habiyambere Thomas, mfite imyaka 19. Tubwire mu ncamake byagenze gute kugira ngo ugeze imyaka 19 utarandikwa mu gitabo cy'irangamimerere? Kono byagenze, mama yapfuye ndi umwana mutoya mfite imyaka 7. Muri uko gupfa nyuma yaho twabuze gikurikirana, buri mwana wese twari abana 3, buri wese abukwe ducika ukubiri. Nge nabyize imyaka 10 nza kuba hano njyenyine nibana. Muri uko kwibana saa hizi ngizi ndacyaba njyenyine, nyine mama yapfuye atatubaruje. Uravuze uturibana, nta papa wawe ufite? Saa hizi ngiye menye ubwenge, abantu buriya nibo bagenda guhamya bw'ibyabaye. Ngiye abantu mba numva bambwira yuko bambwira papa, ariko ngiye simuzi, sinigeze mubona. Ndinze ngano sinanamubona n'isura, ntago muzi nawe ndabona no kumva bamuvuga ngo ariho gusa. Kuba ugejeje imyaka 19 nta hantu hamwe muri leta uzwi, nta cyangombwa na kimwe kikuranga nk'umunyarwanda, bikugiraho izihe ngaruka? Ingaruka bingiraho saa hizi ngizi ari amafaranga ya leta y'ingoboka batanga, twagakwiye kuba tuyafata. N'iyi nzu yarasenyutse, leta yagagombye wenda kuba yagize nk'ikintu idufasha. Imvura yaraguye, bavuze abagizweho ingaruka n'ibiza, twebwe ntago badushyizemo kuko nta cyemezo na kimwe bari kwandika muri leta, nta na hamwe twari tozwe. Saa hizi ngizi nta na hamwe muri leta tuzwe, nta mituweli, nta rangamuntu, nta na kimwe mbese tugira muri make muri leta. Nyuma y'izo ngaruka zose ugenda uhura nazo, n'icyo usaba nk'ubufasha? Icyo dusaba iyo turebye izo ngaruka, wenda kuba twafashwa kubaho, wenda tugahabwa ngari amafaranga ya VUP, cyangwa tugasanirwa n'iyi nzu nayo imaze gusaza, wenda tukaba twabona n'itungo tukajya turyaherera. Na mituweli turayikenera, n'amarangamuntu cyane cyane. Kuba nta rangamuntu ngira saa hizi ngizi bingiraho ingaruka nyinshi. Ku murenge ejo bundi twagiyeyo batubwira yuko twakagombye kuba turi gufata ari amafaranga ya VUP. Ikibazo cyabaye irangamuntu. Saa hizi ngizi nari nabonye n'akazi, ngiye kwigira Kigali, mbura irangamuntu, byose birapfa. Arakoze cyane mugenzi wacu Nkurunziza Pacifique ndetse na Habiyambere baganiriye. Mwumvisha uburyo ingaruka zo kuba utazwi mu gihugu ukanagaragara nk'utagira inkomoko zibangamiye bamwe, kutagira ibyangombwa n'ubundi bufasha umugenerwabikorwa buzwa yakagizemo ijambo. Ni Ikiganiro Ejo mugezweho kandi mutegurirwa n'umuryango Ejo w'Ifeko ukorera i Kigali mu Rwanda. Hari ibitekerezo mwatugejejeho mu Kiganiro Ejo cyatambutse mu kwezi gushize, cyagarukaga ku kwiga muri ibi bihe bya corona
ku bana bavuka mu miryango idafite ubushobozi. Christelle araza kubitugezaho mu kanya. Cyakora reka tubanze twumve icyo umukozi w'umuryango Crado uharanira uburenganzira bwa muntu uvuga kuri iyi myitwarire n'icyo bafasha ababagana. Evariste Murwanashyaka ni umuyobozi ushinzwe guhuza gahunda za Crado, akaba n'umugenzuzi w'uburenganzira bw'umwana ku rwego rw'igihugu. Arasobanura ko umwana utanditse mu irangamimerere aba avukijwe nk'uburenganzira bwe n'icyo bafasha abahuye n'iki kibazo. Ni mu kiganiro kigufi yagiranye na David Hitimana, umunyamakuru wa Ejo. Nitwa Evariste Murwanashyaka, ndi umuyobozi ushinzwe guhuza gahunda za Crado, nkaba n'umugenzuzi w'uburenganzira bw'umwana ku rwego rw'igihugu. Murakoze, ngira ngo mbere na mbere bikwiye kuba byumvikana neza ko kwandikwa mu irangamimerere ni uburenganzira bw'umwana. Buriya amasezerano mpuzamahanga y'uburenganzira bw'umwana yo muri 1989 ashimangira ko umwana agomba kugira ubwenegihugu. No mu itegeko nshinga ry'u Rwanda bibamo ko umuturarwanda wese agomba kugira ubwenegihugu n'umwana uvutse agomba kugira ubwenegihugu. Ubwenegihugu rero umuntu abugira ari uko amaze kwandikwa mu bitabo by'irangamimerere. Yatanditse ubwo ntabwo ari umwenegihugu. Nuvuga ngo rero niba umwana atanditse mu bitabo by'irangamimerere nta n'uburenganzira bafite kuri babyeyi kuko nta n'umwe umwanditseho. Ubwo urumva abavukijwe ibintu byinshi cyane, niyo mpamvu ari ngombwa ko umwana yandikwa mu irangamimerere byanze bikunze kugira ngo agire amahirwe, agire bwa burenganzira tumaze kuvuga. Nakahe kamaro ko kwandikwa mu irangamimerere ku mwana ukivuka? Akamaro ko kwandikwa mu irangamimerere ni uko abagize ahantu abarizwa abaye umwenegihugu. Uwo yatanditswe rero bimugiraho ingaruka. Akamaro ko kwandikwa akivuka ni ukugira ngo ibyo byose byirindwe. Murengera mute uburenganzira bw'umwana utaranditswe mu irangamimerere? Tubarengera mu buryo bugera nko kuri bubiri. Icya mbere ni ukukora ubukangurambaga kugira ngo abantu basobanukirwe ko kwandikisha umwana mu bitabo by'irangamimerere ari ingenzi. Ubwo ni ubukangurambaga ku bantu bose. Icya kabiri ni uko iyo bigaragaye ko umwana atanditse, tumufasha nanone mu buryo bubiri. Hari ukumufasha kuvugana n'umuryango wiwe akandikwa, tukabasaba ko bamwandikisha, cyangwa byaba bidashoboka kuko hari igihe hari umubyeyi uba wihakana umwana, yamwihakana tubafasha kuregera icyo bita recherche de paternité, gushaka kwemera umwana. Ubwo rero turabafasha hagapimwa za ADN kugira ngo babantu bahakana abana babe babemera umwana agira ahantu yandikwa. Ese haba hari imibare ifatika yabo mwafashije cyangwa se abafite ibyo bibazo? Kugeza uyu munsi tumaze gufasha abana bagera ku 120 kwandikwa mu bitabo by'irangamimerere, mu bukangurambaga twirirwa dukora cyangwa mu kubafasha no kumenya uko bandikisha abo bana. Ngira ngo tumaze gufasha abana basaga 120 muri urwo rwego kandi turakomeje. Nk'uko natangiye mbivuga, n'ubundi ingaruka ya mbere ni uko badafite umwenegihugu, ku igihugu kitamuzi kitamushyira mu igenamigambi ry'igihugu. Icya kabiri ni nyine no kutabona ibyo byangombwa. Kutabona ibyo byangombwa ni byandi byo kuvutwa ubwenegihugu. Niba udafite amahirwe yo kuba wabona irangamuntu, byumvikane ko utari umwenegihugu, ushobora kugenda bakagufata nk'ibandi cyangwa inzererezi. Izo ngaruka zose zimugeraho byanze bikunze, kandi no kubaho nanone atazi n'ababyeyi. None ikindi ni uko nta nubwo bafite n'amahirwe yo kugira ngo ababyeyi be bagire icyo bamufasha nk'umwana wabo. Niba atanditse nabo bigaragara ko baba batamwemera, kuko iyo wemera umwana ugomba guhita umwandikisha. Niyo mpamvu rero izo ngaruka zose ziranakomeye kandi ziraremereye. Kubaho udafite ubwenegihugu, kubaho utazwi mu gihugu, kubaho udafite amahirwe yo kuba wabona ibyo byangombwa, urumva ni ingaruka nyinshi cyane. Icyo nabashishikariza ariko wenda ngira n'icyo ntangariza abanyarwanda, buno byaroroshye. Buno leta yashyizeho amabwiriza y'uko umwana wese akivuka azajya yandikirwa kwa muganga. Buno abaganga, abayobozi bo ku bitaro n'abayobozi b'abaforomo babahaye uburenganzira nk'abanditsi b'irangamimerere, bafite iyo titre y'abanditsi b'irangamimerere. Vuga ngo umwana azajya avukira kwa muganga ako kanya akivuka ahita yandikwa mu bitabo by'irangamimerere. Inama rero natanga ni uko abantu bashaka babyara bose bagomba kujya bajya kubyarira kwa muganga kugira ngo wa mwana ahite yandikwa, ariko n'uwabyariye mu rugo agahita yihutira kwandikisha wa mwana ku murenge. Mwumvishe abahungabanya uburenganzira bw'abana ku bushake cyangwa kutabimenya icyo itegeko rivuga ku kibazo cyo kuvutsa abana uburenganzira bwo kwandikishwa mu irangamimerere. Reka nino twakire mugenzi wacu Christelle, nabonaga kusanya ibitekerezo, inyunganizi n'ibindi mu byo mwohereje. Ikaze nanone Christelle. Bakuzi b'ikiganiro Ejo mudukurikiye, nk'uko mumaze kubimenyera, rimwe mu kwezi tubageze ikiganiro ku burenganzira bwa muntu. Mbonereho nanabibutse ko ubutumwa bwa none bugiye kwibanda ku ngingo twaganiriyeho ubushize yagarukaga ku kwiga binyuze ku ikoranabuhanga. Aho twibazaga tutese mubona gute gahunda yo kwiga binyuze mu itangazamakuru ku bana bavuka mu miryango idafite ubushobozi? Dore ibitekerezo mwadusangije. Nyandwi Emmanuel uri mu karere ka Ngoma mu murenge wa Jaramana yavuze ko cyakorwa ari uko abana bavuka mu miryango itifashije bafashwa bakabona radio.
Iradukunda Jean de Dieu we yagize ati cyakorwa nuko amashuri yafungurwa kuko gutegereza ko abana bazigira kuri radiyo bizagorana. Naho Simewo uri Nyamasheke yagize ati kwigira ku ikoranabuhanga birabangamye kuko umwana yiga neza iyo yabishyizeho umutima, naho kubivanga n'imirimo ntiyiga neza. Dukomeza, Hakizimana Jean de Dieu wasanga mu byaro amashuri yafungurwa kubera ko kwigira kuri radiyo ntawo kubasobanurira ubuhari. Uyu ntiyatwibwiye, afite nimero iherwa na 27339. Yagize ati hari abiga mu mashuri makuru wenda bafite nk'iyo radiyo ariko bikaba bidashoboka kwiga nta televiziyo kubera amasomo yariyo, urugero nka shimi. Bakunzi b'ikiganiro mudukurikiye, mu gihe mwohereje ubutumwa mwajya mutwibwira mukatubwira naho muherereye. Dukomeza, Maurice Ntiganzirwa uherereye mu karere ka Ngoma yagize ati gukurikirira amasomo kuri radiyo cyangwa televiziyo bifasha abana bamwe na bamwe kuko nk'iyo agize ikibazo abura uko yabaza akaba aratakaye. Mu gihe bari kwigisha bifashishije radiyo cyangwa televiziyo bajye bagenda gake. Dukomereze kuri Bizimana Jean Baptiste uri mu karere ka Bugesera, aho avuga ko kwigira kuri televiziyo cyangwa radiyo ari byiza kuba bifite, atari kabakene bo nta burezi bazabona. Dufite impungenge ko umwana wo mu cyaro w'umukene azatsindwa mu gihe amasomo azaba asubukuwe. Edith uherereye mu murenge wa Kagugu yagize ati kuri iyi nsanganyamatsiko si abana bo mu byaro batiga gusa ahubwo nabo mu mujyi usanga nabo birirwa bazerera. Ati igitekerezo nuko habaho nko gukopa televiziyo cyangwa radiyo imiryango idafite ubushobozi bakazagenda bishyura buhoro buhoro. Ati mu minsi ishize meruka guhura n'abana bari mu kigero cy'imyaka 13, 14 na 15 bari kunywa inzoga yitwa ngufu, birambabaza cyane. Nawe wifuza kudusangiza igitekerezo wakwifashisha nimero ya telefone ngendanwa ariyo 0785854141 cyangwa se kuri 07288823. Ndasubiramo 07288823 cyangwa se kuri 0785854141. Iyi nimero wayifashisha no kuri WhatsApp ukadusangiza igitekerezo cyawe, ariko nanone wanakwifashisha imbuga nkoranyambaga arizo Facebook, Instagram ndetse na Twitter, aho ujyashakirwa ukandikamo Ejo Youth Echo mu magambo arambuye. Wifuje no gukurikira ibiganiro byatambutse wabisanga kuri YouTube channel ya Ejo Youth Echo. Dukomeza n'ubutumwa bwa none, Theoneste w'Amahoro uri Kayonza yagize ati ikibazo gihara hanini ni cy'ubushobozi mu buryo bufatika nko kubura insakazamajwi nka radio, ariko hari n'ikindi kibazo cyo kubura bufasha mu gukurikira amasomo. Dukomeza, Theoneste w'Amahoro uri Kayonza yagize ati ikibazo gihara hanini ni cy'ubushobozi mu buryo bufatika nko kubura insakazamajwi nka radio na televiziyo, ariko nanone hari n'ikindi kibazo cyo kubura ubafasha mu gihe bari gukurikira amasomo. Ikindi kandi uwiga hari igihe icyo atumvishe abura uwasobanuza. Dukomeza, Ntegereje Imana Seti uherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo yagize ati kwigira ku ikoranabuhanga mbona nta musaruro. Bagabo Jackson yunze mu rya mugenzi we Seti avuga ko abona nta musaruro biri gutanga mu cyaro kuko nta bikoresho byo kubafasha ndetse n'ababafasha kwiga bari kwigira kuri iryo koranabuhanga. Dushimimana Pacifique uri ku Kamonyi mu murenge wa Rugarika wavuga ko kwiga ku ikoranabuhanga ku bana bo badafite ubushobozi kuri we abona nkaho bidahari kuko nk'abana bo mu cyaro ababyeyi barabakoresha cyane bakabura umwanya wo gukurikira amasomo kuri radio cyangwa televiziyo. Naho sindi kubwa Theodore uri Kigali we yagize ati muri iki gihe abana iwabo bafite ubushobozi abarimu bari kubigishiriza iwabo, naho abatishoboye uko yavuye ku ishuri ntacyo yongeyeho kwiga ahubwo yarushijeho gusubira inyuma. Bakunzi b'ikiganiro mudukurikiye, reka ubutumwa bwa none mbuhinira aha, tuzakomeza ubutaha. Reka mugenzi wanjye akomeze n'ikiganiro. Ejo, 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 ejo. Tugana ku musozo w'iki kiganiro twabibutsa ko Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda yemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko rihindura kandi ryuzuza itegeko rigenga abantu n'umuryango. Itegeko riteganya ko abana bavuka bazajya bandikirwa mu bigo by'ubuvuzi bakimara kuvuka, ababyeyi babo batiriwe bajya ku biro by'umurenge.
imibare y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko hejuru ya 90% by'abana bavukira kwa muganga, nyamara 56% bonyine akaba aribo bandikwa mu bitabo by'irangamimerere ku murenge. Nshimiye cyane abo twabanye muri iki kiganiro cyagarukaga ku burenganzira bw'umwana bwo kwandikishwa mu irangamimerere. Habiyambere Thomas wo mu karere ka Gicumbi wagizweho ingaruka no kutandikishwa, mwakoze cyane. Evariste Murwanashyaka, umuyobozi ushinzwe guhuza gahunda za Crado akaba n'umugenzuzi w'uburenganzira bw'umwana ku rwego rw'igihugu, uruhare mwagize twarushimye, ntirengagije ibitekerezo by'abaturage kuri iyi ngingo. Iki kiganiro cyari gihagarariwe na Nigena Roger, Mizero Crispin yari ku buhanga bw'ibyuma, naho ngiye mwumvaga Ndishimwe Honore. Duharanire kubaka amahoro arambye, turwanye ihohoterwa ndetse n'andi makimbirane.